habaye ikibazo mu kanya aho umwe mu basekirite barinda iri soko mu gihe yarimo asaba abari basohoye intebe hanze ko bazisubizamo yakoresheje amagambo akakaye atuma akomeretsa bamwe mu bari basohoye izo ntebe hafatwa umwe afatwa n'ihungabana bikagenda yanduza abandi ku buryo twagize kese zigera kuri 17 muri aka kanya nibwo rero ubuyobozi bw'akarere umurenge n'inzego z'umutekano zikorera hano dufatishe icyemezo cyo kuba turi hagaritse by'igihe gitoya kuko wabonaga kese zirimo kugenda ziyongera kandi no kugira ngo binafashe inzego z'ubuzima kugira ngo zibashe gufasha abarimo guhungabana niyo mpamvu iri soko ryari rihagaritswe igihe gito tugiye kuganira n'ubuyobozi bw'isoko tunakurikirana uko bagize ikibazo cy'ihungabana barimo kugenda bakira hanyuma dufata icyemezo cyo kugaruramo abacuruzi ngira ngo n'umusekirite umwe wavuze ayo magambo mabi yakomerekeje abandi inzego z'umutekano zirimo ziramushakisha yabonye ikibazo kibaye ahita aca mu bantu arabura ariko turizera ko inzego z'umutekano ziri bumufate zikamubaza ayo magambo mabi yavuze bagasuzuma bakayahuza n'ingengabitekerezo kugira ngo bihuzwe n'ikitegeko riteganya yavuze iki cyatumye ntago nari mpari ariko icyavuzwe nuko yavuze ko izo ntebe bari basohoye zari hanze nibatazisubizaho zigomba kujya ari buzifata akazitemagura iyo wumvishije iryo jambo rero rikakaye muri ibi bihe turimo abanyarwanda barakomeretse bihita bisubiza umuntu mu mateka yaciyemo bigatuma ahungabana kuko abanyarwanda benshi baracyafite ibikomere mu mutima bijyanye n'amateka n'inzira y'umusaraba buri wese yagiye acamo mu bihe twaciyemo bya jenoside yakorewe abatutsi bo tukorera mu iri soko natwe twari dufite gahunda yo kujya ku gisozi kwibuka abacu turahageze dusanga ngo habayeho guhungabana kwa bamwe na bamwe mu bacu nyine gusa byatubabaje byagenze utubundi hari umumama nyine sekirite araje aramubwira ngo namuhe intebe ye aramubwira ati si iyi ntebe uri kuyinyaka umbwira nabi wambwiye neza arangije ngo aramubwira ngo iyi ntebe yiveho ngo ndayitemagura undi ngo aramubwira ati si urayitemagura uyihora iki gusa ibyo n'iyi ntebe nawe nagutemagura muri ubwo buryo rero urabyumva nawe nk'umuntu ntabwo wabyakira neza cyane kuko uyu munsi twe dufite gahunda yo kujya kwibuka amagambo nk'ayo muri ibi bihe kumva ayo magambo rero ntabwo ntawe byanezeza natwe turahageze nyine tubyumvishije biratubabaje urabona ibi bibazo biteje n'ibibazo byinshi ariko turakomeza kwihangana nyine ntabwo byari bigakwiye u Rwanda rwo rumaze kugera kure twiyubaka twari tumaze kugera ahantu hashimishije kuba umunyarwanda agibasha gutekereza ibyo bintu nyine ntabwo ari ibintu byiza ntabwo tubyishimiye pe usanga ari abantu bagize ikibazo cy'ihungabana ingengabitekerezo nk'iyi 2019 mwebwe mumva ikwiye ko ntabwo bikwiye twagakwiye kugira indangagaciro na kirazira murakoze Radio Flash na Televiziyo Flash muri rusange mu by'ukuri imyaka 25 irangiye jenoside yakorewe abatutsi ikozwe ntabwo nkeka ko ingengabitekerezo ya jenoside yakabaye ikiri mu banyarwanda ni ibintu bitunguranye cyane kuko birasaba guhumuriza afite ibyo bibazo nawe umubana nawe ukagerageza kubana n'abamahoro ugakomeza nafite ibyo bibazo tugomba kubinenga kuko ntabwo ari byiza ntabwo bigaragara nk'umunyarwanda wihesheje icyubahiro mu bandi.